Umuryango mwiza ni umuryango ugaragaramo ibyishimo. Ni umuryango ugaragaza urukundo. Ni umuryango ugaragaramo kugenderanira. Uyu ni umuryango mwiza mugomba kugira. Umuryango mwiza, umuryango wa Imana, umuryango ugendera ku ndangagaciro za Gikristo, umuryango ufite inshuti nyinshi kandi zitandukanye, ugashobora kuzakira uko zimeze. Umuryango mwiza ni umuryango n'izo nshuti zaje zikugana zishobora kwigiraho ibintu byinshi bitandukanye, ku buryo nabo bizabagirira akamaro mu buzima bwabo. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo ukurusha umugore mwiza aba akurusha urugo. Ibyo si njya mbirota. Sheri wanjye, mwizeze ko nzakubera umugabo w'imfura, wanturanyije ubibona, kandi ndagushima kuko ayo mahirwe wampaye. Nzakubera indorerwamo y'urukundo. Njye ku mutima wanjye nkwijeje kuzakubera umudamu mwiza ibihe byose, nkagukunda, nkakubaha, nkakubera inshuti. Calls me love, but that calls me son. All right. All right.